ndakomeye nubu nyiririmba ndayumva igenda genda mwiteraniro nubu nyiririmba ndayumva imena kuri bihome nubu nyiririmba ndayumva itanga urubyaro nubu nyiririmba ndayumva iumurani munyiwe kandi zozi ziko zibona twirinzira irakomeye ora ora komeye asuma byose beg imana we hayi beg imana itanga akazi itanga agakiza nanone haleluya amina sema haleluya amina bega imana Bega Bega imana nguri ndashaka umuntu witwa Jeanne d'Arc muri aya materani Jeanne d'Arc w'imusanze tambu kuza lele bosa yinigreria otala bosika shota yiniminivo ele dokita yabo shandokire tosile levo barakagira cakira amazi y'aba bantu abandi mwicare abandi mwicare zaburi nshya Ubu bashambayo bure
kuvuga ubutware bwayo urenze uko twagwigishwa imbaraga zayo imana njye nizera ndabizira komeye imana njye nakurikiye ndabizi inyambaraga Imana twizera irakomeye n'ubu nyiririmba ndayumva igenda genda mu iteraniro n'ubu nyiririmba ndayumva Imana kuri bihome n'ubu nyiririmba ndayumva itanga urubyaro n'ubu nyiririmba ndayumva iumura ni munyiwe kandi zose ziko zibona Imana twiringira irakomeye Uhoraho arakomeye asumba byose Uhoraho arakomeye asumba byose Hakiro z'isi ni wowe zishinze Arakomeye Uhoraho Uhoraho arakomeye asumba byose Ifatiro z'isi Haleluya
Beki manawe. Beki manawe. Beki manawe. Beki manawe. Beki manawe. Beki manawe. Oh, Beki manawe. Beki manawe. Itanguru mjaro. Beki manawe. Itangana kazi. Beki manawe. Itanga gachisa. Beki manawe. Itangu usima. Beki manawe. Beki manawe. Hallelujah. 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 Amina. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. Nanone hallelujah. Amina. Sema hallelujah. Amina. Bega imana. Bega. Beki man. Imana. Beki man. Imana irakiza. Hari abantu babizi kwikiza yego irakiza irakiza abanyetaba murabizi kwikiza turabizi turi bihamya amuntu wambwiye ngo today is a day of salvation ari he amina abantu bazi gusemura semura umunsi n'umunsi w'agakiza ngo gukirizwa ari he ari hehe Nguri. Ndashaka umuntu witwa Jeanne d'Arc muri aya materaniro. Jeanne d'Arc w'i Musanze. Tambuka uze hano. Amen. Ndashaka n'undi muntu ufite ikibazo kiri mu gutwi. Nawe ndazi. Beki manawe. Beki manawe. Beki manawe. Nawe ufite ikibazo mu gutwi. Niwe witwa Jeanne d'Arc. Ndashaka undi muntu. Ejo ari kuri 20. N'esheshatu. Uyu munsi ni 20. Na 7. Kuva korari iri bigeze hano. Yagize anniversaire yiyubatseho. Niba ejo cyangwa uyu munsi muri iyi minsi ibiri. Yagize anniversaire yubatseho ariko nta mwana afite nawe naze hano Lele bosa yinigreria otala bosika shota yiniminivo ele dokita yabo shandokire otosile levo barakagira chakira amazi y'aba bantu abandi mwicare abandi mwicare mbegi mana we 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 turashaka gusenga uyu muntu tukamuha umwana Imana iri mu kazi iriba ndagira ngo batangariza amakuru atariho ivumbi Imana igiye kubakoresha mu buryo abantu badaherukamo Amina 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 abantu badaherukamo Buri muntu wese afite amazi. Ndashaka buri muntu wese afata amazi. Mukora umurongo muhindukirire korari ribo. Tugiye gusenga Imana. Uriya ko nta amazi afite. Mama Narada. Mama Narada ari he? Ari he? Hagarara hano umuntu urwaye gutwi bari bufataho niko Imana yantegetse
ibiganza byawe bigiye kuvamo umuti ukiza iyi ndwara iri muri uku gutwi mana mu izina rya Yesu izina tuvuga abadayimoni bagahunga izina twahawe mu isi kugira ngo turikirizwemo iki giterane kibaho y'abantu uko wanegetse niko mbikoze uko wabimbwiye niko mbikoze aba bantu ndabasengeye mu izina rya Yesu izina rya Yesu ayo mazi muyanywe ayo mazi muyanywe ayo mazi muyapfundure muyapfundure muyanywe n'izina rya Yesu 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 Jeanne d'Arc mukize ubu burwayi bwa mu magufa elekuta ya zibo mukize ubu burwayi bwa mu magufa Le ko me ni vote Ele sa inivo Mukize ubu burwayi bwa mu magufa koropa mu mutwe koropa mu bitugu koropa amaguru koropa amaboko koropa kiza aba bantu bahe kubyara aba bantu bakiza ugutwi mu izina rya Yesu izina rya Yesu nibacire ubuzima nibacire imibereho nibacire kubaho kuko abivuganye nanjye urambwira ngo uzaba wahora muri iki giterane urabikoze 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 tugukomeye amashyi kuko ubaho yaba bantu mu izina rya Yesu amen Now
yasezeranije kutazasiga kutazice nibagirwa nawe nawe nicamugongo umutima wanjye urakomeye wasezeranije kutazasiga uzahora hafi yanjye ibihe byose nakibasha kuba yegapi yawe Sare w'Imana Oh ndabizi neza Nakibasha kuba yegapi yawe Oh mana mana Urakomeye Kandi niyo napfa Urakomeye n'uparapfa Sare w'Imana Thank you.
Hallelujah. Amina. Amina. Hallelujah. Amina. Amina. Nachinu nachinge wa akora umvane mu rukundo rw'Imana. Habe gupfa. Habe ikintu cyari cyo cyose. Amen. Turebe namajwi yacu rimwe ryonyine bakomeza. Rosa to bago le grofafo. La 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 bosita no le bro. Hallelujah. Imana ibagomba mwese ndashaka ko mpaguruka tugasenga Imana mumba bari kabisa mpaguruka tusenga Imana tujye gusenga Imana abantu bamenye Yesu Kristo nicyo cyifuzo tujye gusenga Imana natwe abari mu itorero tumenye Kristo waduhawe ikintu yakoze ku musaraba bwa Imana y'ubujuwe dusenge atwigishe gukunda by'ukuri atwigishe ikinyabupfura gikwiriye atwigishe kubaho nk'abantu bamwe mu izina rya Yesu biragatsindwa kuba uba mu nzu y'Imana uroga uri umurozi mu izina rya Yesu uri umusambanyi urumva dukeneye ko abantu bakira agakiza mu izina rya Yesu nuko leta y'u Rwanda wenda hari ibintu twigisha nayo ariko hari ikintu agira n'amahane umuntu aba mu nzu y'Imana ari umurozi akumva afite amahoro mu izina rya Yesu Kristo bapasiteri umurimo urakomeje se byo mana mu izina rya Yesu Kristo warakoze gutanga umwana wawe Yesu Kristo twaramwizeye ariko turashaka ko biva mu magambo bikaba ubuzima tubamo hota bivone nekota bimina biba ubuzima tubamo tumwumve tumwizere kandi tunamwumvire kubatizwa twarabatijwe ariko twongere kubatizwa bundi bushya ndashaka kuyu Yesu twizeye umwana w'Imana w'Imana utarigeze akora ikibi wa undi wambaye ububi ku bwanjye habene basore brane agakiza kabonerwa muri we kaboneke kuri uyu musozi mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu Kristo turakubita hasi ibyishyira hejuru byose imbaraga z'idini mu izina rya Yesu imbaraga zindi za karande mu izina tukwizere uduhindure bashya mu izina rya Yesu Kristo tubaye igihe kinini mu rusengero ariko turashaka kurubamo tukwemera nk'Imana ishobora byose udukize ukize igihugu ukize abakwizera Mana haleluya amina haleluya amina haleluya amina haleluya amina haleluya amina agakiza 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 katavangiye turagasabye mu izina rya Yesu abantu bakire gukira twirukanye uyu mwuka mubi mu itorero ryacu mu izina rya Yesu uyu mwuka wo kuriganya w'ubujura w'umusambanyi mu izina rya Yesu Kristo wo kuroga turirukana mu izina rya Yesu Kristo Chama amagambo ya kanwa kanje nibyo umutima wibwira bigashimwa nawe murika inzira
Hallelujah! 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 Hallelujah!
kuko turi kumwe nawe nitwayoba Shakutua ibiruti dosa
utawibira kututira Shomeri, tuzakomera. Turakwizeye,
Oh, mute, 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 oh, mute
byanjye ku rutare urandibisha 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 ushyira ibirenge byanjye ku rutare uhindurira izina none ubu ngundi umwana wawe kwanyambitse umwambaro w'ibyishimo washyize ibirenge byanjye ku rutare haleluya mana we wanyuzuza indirimbo Bye.
Amen. Imana umugabo wanjye mu kwezi kwa mbere ngira ngo sinzongera guseka ngira ngo sinzongera kugira ibyishimo nsenga Imana ndayibwira ntari komana abantu banzi seka abantu banzi nishimye ndavuga nari kubi ibyishimo bizagaruka umuntu ukagira isura kuko aseka abantu ubu byishimo bizagaruka ariko Imana yanyambuye umwambaro w'ubwirabure nyambika uw'ibitwenge mu mezi abiri gusa yakundaga kugenda kuri moto ya Jesa y'umweru narayibonaga nkumva igitima kiradishye nkagira ngo niwugarutse ariko yanyambuye umwambaro w'ubwirabure nyambika uw'ibitwenge ndaseka nshobora guseka mfite ibitwenge birenze ibyo nari mfite mbere ndashimira Yesu wanyambuye umwambaro w'ubwirabure ndashimira Yesu wanyambuye umwambaro w'ubwirabure kanyambika uw'ibitwenge yasanze mu nzozi nkaririmba mu nzozi kasenga mu nzozi Imana yanyambuye umwambaro w'ubwirabure Imana muyimpere icyubahiro
cyenda umwaka ushize 2021 umwana amara iminsi ibiri ahita ataha turababara cyane imitima yacu irababara cyane ibyo abantu batatekereza by'abaganga batubwiraga twumvaga birenze baratubwiraga ngo tuzongera kubyara tumaze imyaka ibiri bakabitubwira madamu nawe n'umuganga nyine nawe akabinyumvisha ariko Imana itameze nk'abantu yarabihinduye nyuma y'amezi abiri baratubwiye imyaka ibiri nyuma y'amezi abiri arongera arasama Imana numva ndayishimye umwana wacu apfa twari twarahize umuhigo turavuga ngo Imana niduha umwana ndeba ibintu nkunda inka cyane ndavanga Imana nzayiha inka amaze gupfa Satani ashaka kudutera ubwo ariko turavuga ngo nubundi twari twamubonye nubwo yamaze iminsi ibiri gusa inka turayizana tuyihereza Imana uwo munsi Imana iratubwira ngo ikindi gihe nk'iki muzaba mukikiye Imana rero iravuga kandi kanasohoza Imana yaduhaye umwana nyuma rumba twasamye hashize amezi abiri nyuma yuko dupfushije Imana yaduhaye umwana igihe uwa mbere yapfiriye kitaragera Imana nihabwe icyubahiro ariko Satani yakomeje kubirwanya madamu agiye ku kazi afite inda y'amezi umunani ateze moto akora accident ikomeye cyane agwa yubitse inda mu muhanda afite inda y'amezi umunani ubwo twamujyanye Kanombe yabayeho kugeza igihe abyariye amaze kubyara none amaze ibyumweru bibiri maze kumugeza mu rugo namugeje mu rugo mu gitondo ngiye kumera muri chambre yensanga ntatuje nyine ndamaze bimeze bitambwira ko umwana abona atameze neza namwe namusubize kwa muganga asubira i Kigali yewe nsigara njya mu kazi umushoferi wari umucyuye yageze kwa muganga baramubwira ngo umwana ni muzima yaramubwira ngo ngahumeka ngarigumeka nabi ariko muganga aramubwira ati umwana ni muzima nuko ahumeka agarutse umushoferi amugaruye bageze ahantu hitwa ikavuga kubahazi burasirazuba badepasi kamyo
yari yakoze amakosa yicara imbere ateruye n'umwana w'ibyumweru bibiri. Badepashije kamyo bahura n'indi. Irabakubita ivatiri ijya mu kirere irenga umuhanda kubita igitira kirimbura irongerereye i Kigali. Nari mu kazi ngenda mubaza se ugeze he muhamagaye mpamagaye umushoferi ntiyanyita bawe muhamagaye ahita ambwira ngo reba kuri WhatsApp. Ndebye amafoto mbona imodoka yafatanye. Ubwo natekereje wenda ko yacitse nk'amaguru umwana we yamaze gupfa mpita nceceka. Nkomeza guhamagara umushoferi ntiyanyitaba ariko Imana itakiranirwa ngo yibagirwe imirimo. Haleluya. Yandindiye umugore avamo ari muzima uruhinja rw'ibyumweru bibiri ruvamo nta kibazo rufite. Shimye Imana yakoze imirimo ikomeye. Ubu dufite umwana uyu munsi wujuje amezi ane. Mumfashe duhereza Imana yacu icyubahiro yagize neza iragahora ku ngoma. Haleluya. Mfite nanjye ishimwe Imana iherutse kunyibutsa kuyishima. Imana yarandinze. Mfite imyaka 13 narwaye imbasa uku kuguru kuritera kuranyunkuka uku nguku ku kuguru mbigatagara. Nabaye gatagara imyaka 2 ngendera mu mbago kaguru karite nambara apareye. Imana iza kunkiza. Hanyuma rero muri uyu mwaka mu kwezi kwa gatanu Imana yongeye kundinda bikomeye cyane. Yandinze impanuka, yari maze iminsi mbwira impanuka. Hanyuma nkumva ko yenda ari imodoka nabanje i Kigali nkagenda nitonze cyane, ariko nzinduka kare ndi ku igare saa 12 nkisimbukana umuhanda ndi ahantu hamanuka cyane Kabutare. Nta kindi kintu nongeye kumenya, sinzi uko byangendekeye. Nagaruye ubwenge mu masaa 6 numva ibyambayeho atari ibyo byabayeho. Ndimo mbyibaza, isura yahindanye, amenyo ayo hejuru yaguye mo imbere, hanyuma hasi rimwe ryakutse. Nakubise umutwe muri kamuri, uyu musatsi wose uvaho hose, uyu muntu usadukamo kabiri mera nk'umuntu urwaye ibibari. Hanyuma abaganga baramvura baransana, umunwa barawudoda mbere n'inyuma, amenyo barayahambira no baracyahambiriye. Hanyuma nyura muri skaneri usanga umutwe ntacyo wabaye, ibikomere byongeye gukira vuba cyane, ku buryo urebye isura y'ukuntu nari nabaye n'ubutatekereza ko ari jyewe uri hano. Mumfashe rero dushimira Imana, iryo shimwe nanjye ndarishimiye mu izina rya Yesu. Haleluya! Haleluya! Amena! Uyu bibiri nimara kubora tuzambika ubundi mubiri. Amina, haleluya! Magazi hano rero shima Imana. Imana ishimwe ko ndi mu iteraniro ringana gutya. Mpagaze hano imbere numva hari imirimo y'Imana ngiye kuvuga. Hari korari yabanje hano yaririmbye iravuga ngo nta jambo wagiraga, nta jambo aho ukorera, nta jambo aho uba, nta jambo aho unyura hose, ariko Imana yaduhaye ijambo. Amina, haleluya! Iravuga ngo baho ukongera ukabaho, kandi tuzakomeza tubeho, bazajya babitega tubisimbuke. Haleluya! Azajya tugambiriraho byinshi umubi yo kumenya aho Imana yateguriye dutabara. Amena, haleluya! Mfite amashimwe akaze abiri, ariko ndagira ngo nyuremo kuko mfite iminota mikeya. Ubu mumbona mpagaze ahangaha, sindi umugore mwiza ufite ibiro byinshi wambaye neza. Hari igihe cyabaye ntabasha guhagarara n'imbere y'abantu. Amina, haleluya! Ubu shitani arabatiza mwa bantu mwe, yarambatije amazina nta na rimwe ribaho ribi ntitwa, yarambatije
hari umwe wigeze atubwira avuga kuri YouTube ndamukurikira ngo umunsi umwe nigeze gutera umwako nanjye umunsi umwe nararoze kandi ntaroga nararoze ntaroga ndoga ibigaburano ndoga ibitongerano no kuri telefoni wayitaba nkaba natongereye mwibaza icyo kintu ubwo rero ni byinshi ubuhamya bwanjye ngiye kubuvuga bwakwira bugacya ni ibintu birebire ariko gye nifitiye amashimwe akomeye cyane simbabwiye uburyo naburaye ndabwirirwa ndakabyeyi byeyi ndi umwari mu kazi mfite umugabo ukora muri banki kandi ndabwirirwa ndaburara ibyo byose birashoboka nigire ku mashimwe abiri mfite akomeye cyane iminsi ishize kiriya cyorezo kitwa COVID-19 cyaraje kiranzengereza kinyigirizaho nkana ndakirwara noneho ukagira ngo nigiye mpagarariye abantu bose mu Rwanda bayirwaye njya mu bitaro ndaremba hamwe nageze kugira ngo mbe najya ku mwuka ariko Imana irandindindinda kujya ku mwuka ndashima Imana itagibura ukuntu igenza ngo itabare umuntu wayo wayiringiye ndashima Imana hari umuti ukomeye Jesi nawumenye sinzi nuko witwa ariko uwo muti ugura miliyoni 9 ndashima Imana ko kubwanjye giye ubwanjye nta kintu mvuze nta buyobozi mfite muri kino gihugu nta n'ikintu gikomeye namarira igihugu cyane ariko ndashima Imana ko uwo muti wa miliyoni 9 nawutewe kubera Imana nari ngiye gupfa barimo bambwira ngo harabura isaha ngo mpfe ndashima Imana ko iryo joro nari bupfeho aribwo uwo muti wageze ku bitaro bya CHIB bayitabaza barambaza bati tugutera uwo muti urabyemera ndababaza ndese ubwo ninkira ntangaruka bati ntazo none mukaba muri gutinda koko ngiye gupfa ndashima Uwiteka Imana ko bawunteye barimo baregera iminota barimo babara bareba ko shera mu mwuka ndashima Imana barambwiye bati rero ubwo umuti urangiye nta kibazo ugize rwose humura ubayeho ndongera mbaho kubera Imana haleluya amena ndongera mbaho nyuma y'iminsi itatu baransezerera isukari yari yazamutse yarenze 400 ndi mu bapfu undebuka baranahindutse umweru wanjye inzara sinumve niyo waza ukajomba icyuma ntabwo nari kumva ariko Imana yo mwijira avuga ngo baho ye icyo ndakirangije naratashye ndi muzima murambona ikindi rero shitani ntabwo yanyishimiye nubundi muri uko ntarakiruka COVID-19 nagiye mu kazi numva nta kibazo mfite ariko twari twakoze amasengesho Imana irambwira ati mwana wanjye wihanganira ikintu kigiye kukubaho ati ni ikintu kizatuma niyubahisha nibaza icyo kintu kiranyobera ariko naragiye mu kazi ku munsi wa mbere turangije amasengesho ntibyatinze gusohora nahise ntangira ngiye kuvuga ndimo nigisha abana mitangagara umutwite ugagara uhinduka igiti ndashima Imana ko nagiye ngaca ubwo ngiye kubirambura bya ibintu birebire uko Imana agendaga imvugisha bya ibintu birebire reka mbihine nivugira intego yuko nari ngiye gushima Imana ndashima Imana ko ari Imana itagibura ukuntu igenza ndashima Imana ko ari Imana ikora nyuma ya zero ndashima Imana ko igihe abantu babonye ko ibintu byarangiye banyiteguye kuba debile banyiteguye kuba paralize batangiye kubaririzaho bazangurira kagare ndashima Imana yo mwijuru ko mpagaze ndi muzimu haleluya iminsi ishize hashize amezi 4 nayujuje ejo bundi kwa gatandatu kuri 19 amezi 4 bambaze mu bwongo nkaba mpagaze handi kuvuga Imana ubu ngubu barambaze guhera hano hejuru mu izingiro ry'umutwe uramanura ukagera hano mu irugu barambaze nkweretse inkovu imeze nk'uru menshi ruri abantu babo hari ukururuka rurerure ni ikintu giteye ubwoba utakwibaza uburyo mpagaze uyu munsi hano ndimo mvuga muri mikoro haleluya icyo kintu nyishimiye Imana yo kabyara ariko muri ubwo burwayi yari yubahishije koko nanjye ndayibona kandi muri ubwo burwayi Imana niho yampereye umuhamagaro w'umurimo ngomba kuyikorera narayibwiye ngo Mana ubwo abandi bajya mu kinya bakavamo bavuga amagambo y'amateshwa gye narakumenye kandi ndakwiringira nta handi nigeze ndeba ni wewe wenyine ntumbiriye ha maso wa Mana we mbabarira unyereke n'umurimo ngomba gukora mve mu nkuzi neza ndashima Imana ubwo abandi bamanuka bagiye mu kinya nibaza ko ntaho kumanuka upfuye koko ntubuzi n'ahantu ugiye ndashima Imana ko rese mpura na Yesu ahita njyana arantambagiza anyereka n'icyo ngomba gukora uwo murimo niwo ndi gukora uyu munsi ndayishimira Imana amena haleluya
nukuri imana yo mwijuru nta kindi ikorera guhomba ndashima imana naravuze ngo urusengero nzajya ngeramo ntitaye ku idini nkabona rwinjiyemo rusenga imana nzajya mvuga izo mbaraga z'imana bambaza amasaha 8 bari mu bwonko barimo bakoramo ndashima imana yo mwijuru ko mu gitondo saa 12 nicaye hanze ntangira kugenda iyo mana ntago ikwiye amashyi koko mwayimereye amashyi mwoka byara umva baba we umva nimureke ndekeraho ariko noneho ndumva nibuze ntuje iki nishimi imana ndashima imana yuko nari indwaye mbona bikomeye ndavanga se mana ko ndwaye umwana wanjye nawe yakoze ikizami cya leta yakoze ikizami nabazwa uwo munsi ariko ndashima imana ko umwana yatsinze ikindi ndashima imana yuko yayise imanura minerivare y'abana ihita yuriza umushahara wa mwarimu ariko iki kintu nago mwamera imana amashyi none umwana wanjye ariga muri leta nk'abandi nanjye ndumva ntuje ntekanye imana yije izira rimwe amina haleluya nimureke ndekera ngiye kuvuga bwa kwira bugacya ariko uwavuga imirimo y'imana nta wayirangiza gusa umva irasetsa mba numva naseka ariko reka turekera